Umuntu avuze ko isi yari paradizo kuri dinosaure ntiyaba yibeshye. Aho hari mu myaka miliyoni 66 ishize. Icyo gihe dinosaure nizo zari nyiri uyu mubumbe w'isi dutuye, kandi ibyo kurya kuri zo byarabonekaga ku bwinshi. Gusa mu buryo butunguranye ibintu byose byarahindutse. Ikibuye kinini cyane cyari mu kirere cyahinduye icyerekezo maze gisatira isi. Icyo kibuye kinini cyazanye umuvuduko mwinshi gisatira uyu mubumbe, ariko abatuye isi nta makuru bari bafite. Abahanga bavuga ko icyo kibuye umurambararo wacyo ushobora kuba warageraga kuri kilometero 80, bisobanura ko cyanganaga n'umujyi munini. Icyo kibuye ubwo cyageraga ku mubumbe w'isi, bitewe n'ubunini bwacyo cyagarukiragaho indege ubu zisigaye zigurukira mu kirere. Iki kibuye cyisekuye ku isi, kihacukura umwobo munini cyane, ukaba uri munsi y'amazi. Umurambararo w'uwo mwobo upima kilometero 150, ukaba uherereye hepfo y'ikigobe cya Mexique, ukanagira ubujyakuzimu bwa kilometero 20. Ni ibibuye byinshi bitandukanye byaguye ku mubumbe w'isi, ariko iki cyo cyari kimwe mu bibuye binini cyane byaguye kuri uyu mubumbe dutuyeho. Icyo kibuye kikimara kwikubita ku isi, muri ako kanya isi yahise ikangarana, gituma habaho umwuzure waturukaga impande zose. Abahanga bavuga ko indeshyo z'imiraba y'amazi y'uwo mwuzure yareshyaga na kilometero 1.5. Uyu mwuzure kandi, bitewe n'uburyo wari mwinshi cyane, watwikiriye ubutaka bwose mu gihe cy'amasaha 10. Ibi si byo byago iki kibuye cyateje isi gusa, ahubwo cyateje ibyago biruta ibindi. Cyateje iturika rihambaye. Ni iturika rikubye inshuro miliyoni 100 iturika ry'igisasu cy'ubumara bukaze cyitwa Tsar Bombe cy'Abarusiya, akaba aricyo gisasu cya kirimbuzi gifite ubukana bwinshi kurusha ibindi byose ku isi cyigeze kugeragezwa. Amashyamba yose yari ari muri kilometero 1000 y'aho icyo kibuye cyikubise yafashwe n'inkongi y'umuriro. Nyuma y'uko amazi amaze kugabanuka, isi yari yahindutse ikuzimu. Muri ako gace icyo kibuye cyaguyemo habaye umutingito uteye ubwoba cyane utari warigeze ubaho. Uyu mutingito, uburyo wari ukomeye, byatumye imisozi yo mu majyepfo ya Argentine ihunguka. Ibyo tumaze kuvuga byose ni ibyabaye mu masaha ya mbere y'ihanuka ry'icyo kibuye. Inyamaswa n'ibimera byose byari biri mu ntera ya kilometero 1500 uturutse aho icyo kibuye cyaguye, byose byabaye umuyonga, nta na kimwe cyarokotse. Ubwo icyo kibuye cyikubitaga ku isi, cyarasadutse maze gicikamo ibice byinshi. Ibyo bice nabyo bisubira mu kirere cyo hejuru cyane. Nyuma y'iminota 40 icyo kibuye kiguye ku isi, bitewe n'uburyo cyari gifite imbaraga, ibice byose byacyo byari byagiye mu kirere bimeze nk'ibisasu bya kirimbuzi byarongeye birahanuka bigwa ku isi. Muri icyo gihe nta nyamaswa n'imwe yari ifite ubuhungiro, kubera ko ibice byose by'iki kibuye byabonetse ku isi. Aho buri kibuye cyagwaga cyasigaga kihatwitse. Hafi ya ½ cy'isi yose cyari cyahindutse ukuzimu. Dinosaure hafi ya zose zarapfuye zirashira. N'izo nkeya zari zasigaye, bitewe n'inkongi y'umuriro yari ihari ndetse n'ubushyuhe buteye ubwoba, nazo nyuma y'amasaha 2 zarapfuye zirashira. Muri icyo gihe isi yari yuzuye amashyamba, kandi umuriro nawo uri kugenda ukwirakwira hose. Mu masaha 2 ya mbere icyo kibuye kiguye, 75% by'inyamaswa n'ibimera byarapfuye, kandi inyamaswa zapimaga ibiro birenga 25 ntizashoboye gukomeza kubaho, zose zarapfuye. Igihu cyazamuwe n'ingaruka z'iki kibuye ndetse n'igurumana ry'umuriro cyatwikiriye ikirere cyose, kandi nticyemereraga urumuri na ruke rw'izuba kugera ku butaka. Ibyo byakomeje kubaho umwaka umwe wose, kandi nta zuba ryigeze ribaho. Indabo n'ibimera bike nabyo byari bisigaye byose byarumye birashira. Ibi bintu byateje imvura ya aside ifite ubumara, kandi iyi mvura yatumye inyamaswa ziri mu mazi zitabaho uko bikwiye. Inyinshi muri zo zarapfuye, ariko nanone hari zimwe muri zo zakomeje kubaho. Inkuru muri izo nyamaswa zari utunyamasyo n'ingona, akaba arizo zarokokeye mu mazi. Ariko inyamaswa zarokotse zose muri icyo gihe, haba ku butaka ndetse no mu mazi, byabaye ikibazo gikomeye ku bahanga bibaza impamvu zarokotse, aho bibazaga bati: "Ni gute izo nyamaswa zarokotse mu gihe isi yari iri mu bihe bikomeye nka biriya?" Nyuma y'umwaka umwe, igihu cyari cyarapfutse isi cyavuyeho, n'izuba ritangira kugaragara no kurasa nk'uko bikwiye, ariko isi yari yararyibagiwe burundu. Kubera ko ahari icyatsi hose hari harahindutse ubutayu butarumbuka. Ubwo izuba ryatangiraga kurasa, ubutaka bwatangiye guhumeka, ibimera bitangira kumera. Ibimera bya mbere byabashije gushibuka ni zimwe mu ndabo bita fern mu Cyongereza. Muri uwo mwaka umwe nta gihingwa cyabashije kwera ku butaka, akaba ariyo mpamvu inyamaswa zo ku butaka zose zarimbutse, uretse umubare muto cyane. Inyamaswa ziri munsi ya 600 nizo zonyine zarokotse. Ibi byarakomeje kugeza ku myaka 100,000, inyamaswa zitangira gukura ziba nini. Inini muri zo zari hafi kungana nk'uko imbwa ntoya zingana. Muri iyo myaka 100,000, imiterere y'indabo n'ibimera yatangiye kugenda iba myiza, ubuzima busanzwe butangira kugenda bugaruka gake gake. Mu myaka 200,000 nyuma y'uko icyo kibuye cyikubise ku isi, nibwo ibimera byatangiye kumera, binatuma ubuzima busubira uko bwari bumeze mbere. Ibyo bimera byatumye inyamaswa ziyongera inshuro eshatu, aho inyamaswa zari nini kurusha izindi zapimaga ibiro 25. Nyuma y'imyaka 700,000 hatangiye kumera ibishyimbo by'igasozi. Impamvu nyamukuru yatumye inyamaswa zikura cyane ni ibyo bishyimbo by'igasozi, kubera ko byuzuye poroteyine. Usibye kongera inyamaswa zitandukanye, ibi byongereye uburemere n'ubunini bw'inyamaswa. Amatungo manini yageze ku biro 50, bivuze ko inyamaswa nkuru yendaga kungana n'igisamagwe. Iyo urebye neza, muri iyo myaka 700,000 uburemere bw'inyamaswa bwiyongereye kuva kuri garama 600 bugera ku biro 50. Ibi bikaba byaratangaje abahanga, kuko bavuga ko imyaka 700,000 yose uku kwiyongera kw'ingano ku nyamaswa ari guke cyane. Inyanja zo kugira ngo zisubire uko zahoze byaratinze cyane. Aba bahanga bavuga ko byatwaye imyaka miliyoni 3 kugira ngo inyanja zisubire uko zahoze. Dinosaur ntabwo zapfuye ngo zishire burundu. Ibiguruka bitoya n'ibisigazwa byazo, ibi biguruka nibyo byonyine byarokotse. Abahanga benshi bemeza ko kubaho kw'ibi biguruka byatewe n'uko byashoboraga kwiyubakira ibyari, akaba ariyo mpamvu yo kurokoka kwabyo. Indi mpamvu yo kurokoka kw'izo nyoni ziguruka ni uko nta bantu babagaho icyo gihe, kubera ko iyo abantu baza kuba bariho bari kujya bazotsamo brochette bakazirya. Abantu baje nyuma y'imyaka irenga miliyoni 60, bigarurira ubutaka bw'inyamaswa, bagenda bica inyamaswa imwe ku yindi, barazitsemba zirashira.